aricyo cyose kiri mu isi ukagitinzaho amaso ndetse ukacyerekezaho ibitekerezo uhita wifuza kukimenyaho byinshi. Niyo mpamvu turi abantu bazi ubwenge kurusha ibindi binyabuzima byose. Buri munsi dutumbira isi tugamije kuyumva neza, ariko tugamije no kuyitereramo imbere. Ubwenge bwacu nibwo bwatumye duhimba ibikoresho kugira ngo tubashe kubaho muri iyi si isa neza neza natwe. Twahimbye za mudasobwa, tujya ku kwezi, ariko mu buryo busa n'ubutandukanye nuko benshi tubikeka. Ubwenge bwacu twebwe igisekuru kigezweho bushobora kuba butiyongera. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Uyu munsi abahanga mu mitekerereze no mu miterere n'imikorere y'umubiri wacu bashobora kumenya icyo bisaba ngo umuntu agire ubwenge bwinshi kurusha abandi. Abantu benshi iyo bavuga abanyabwenge bakomeye babayeho, bavuga abasaza bo mu kinyejana cya 18 bagiye bavumbura ibikorwa, ibikoresho n'imvugo dukoresha ndetse tunagenderaho uyu munsi. Bwinshi mu buvumbuzi bukomeye bwo muri iki gisekuru cyacu bushingiye ku buvumbuzi bwabayeho mu binyejana byabanjirije iki cyacu. Byinshi mu bikorwa by'abahanga by'uyu munsi bishingiye ku kunoza no kongerera ubwiza ibyari byarakozwe kera. Bisa naho atari byinshi bivumburwa. Mudasobwa yakozwe mu kinyejana cya 20 uyu munsi bayongerera ubushobozi bwo kwihuta no kubika ibintu byinshi. Telefone yakozwe icyo gihe uyu munsi icyo bakora ni ukuyigira nto ku buryo igendanwa kandi ikabika byinshi ikanakora yihuta. Birasa naho byose byamaze kuvumburwa. Ibi bishatse kuvuga ko babasogokuruza baturusha ubwenge. Ubundi mu mutwe wacu ubwenge bwiremamo bute? Ubwenge ubwabwo ni iki? Bahaye ikaze muri iki kiganiro. Ubwenge babusobanura nk'ubushobozi bw'umuntu bwo guhuza ibintu. Ubushobozi bwo kwegeranya ibintu cyangwa se ibitekerezo byinshi ukabikuramo ikintu kimwe cyangwa se igisubizo. Kwegeranya ibiti n'amabuye ukabikuramo inzu, ubwo ni ubwenge. Kwegeranya ibitekerezo byinshi ugakuramo igisubizo cy'ikibazo ni ubwenge. Kugira ngo usobanukirwe imiterere y'ubwenge bisaba kugira ubushobozi bwo gushwanyaguza igisubizo cyangwa se ikintu kimwe cyubatse buri gace kakigize ukagashyira ukwako. Mu gupima ingano y'ubwenge, kimwe mu bitekerezo bya mbere abahanga bagize ni icyo gupima umuvuduko ubwonko bukoresha mu gufata icyemezo runaka. Ubu nibwo buryo Professeur Teni Januis, umwarimu wigisha ibijyanye n'imitekerereze, yakoresheje mu kureba niba ubwenge bwacu bwiyongera cyangwa se bugabanuka ugereranije n'abakurambere bacu. Yagereranije umuvuduko w'ubwonko bwacu mu gufata ibyemezo n'uwakoreshwaga n'abakurambere bacu. Ibyavuye muri ubu bushakashatsi bwe ntabwo biri ku ruhande rwacu, ntabwo biturengera. Yakoreye ubushakashatsi ku bantu, aho yashyiraga umuntu imbere ya mudasobwa, iyo mudasobwa ikajya yakamo udutara iburyo n'ibumoso. Agatara kamara kwaka, umuntu ukorerwaho ubwo bushakashatsi agahita kandi iburyo cyangwa se ibumoso bitewe n'aho agatara katse gaherereye, kandi akabikora mu buryo bwihuse. Ntabwo ari ibintu byikora, kuko umuntu aba agomba gutekereza niba agatara katse iburyo cyangwa se ibumoso, agahita kandi aho katse ako kanya atajijinganyije. Ces études sur le temps de réaction, ubushakashatsi ku ngano y'igihe cyo gufata ibyemezo n'ubushakashatsi bumaze igihe bwatangiye gukorwa hagati y'1860 n'1880 mu Bwongereza. Bwakozwe bwa mbere na Francis Galton, mubyara wa Charles Darwin. Yabukoreye ku bantu benshi bari mu byiciro bitandukanye by'abantu b'icyo gihe. Abantu b'icyo gihe bari bafite ubushobozi bwo gutekereza no gufata ibyemezo mu buryo bwihuse cyane. Twashakishije ubushakashatsi bushobora kuba bwarakozwe muri iyo myaka, tubasha kubona ubugera kuri 15. Mu kubugereranya, twabonye ko mu myaka 150 ishize abantu bagiye batakaza ubushobozi bwo gutekereza no gufata ibyemezo mu buryo bwihuse. Kuri Professeur Teni Januis, ubwenge ni ubushobozi bwo gukemura no gusubiza ibibazo mu buryo bwihuse. Bavuga ko ubwonko bwacu bugira ubukererwe bw'iby'igihumbi 50 by'isegonda mu kumva no gufata icyemezo runaka ugereranije n'ubwonko bwa basogokuruza. Nukuvuga uramutse uhagararanye n'umusaza wo mu kinyejana cya 19 abaye akiriho, maze bakababwirira ikintu icyarimwe, uwo musaza yakumva icyo kintu ndetse akanatanga igisubizo mbere yaweho iby'igihumbi 50 by'isegonda. Nukuvuga ko ibitekerezo byacu bikererwaho amasegonda 0.050 ugereranije n'imikorere y'ubwonko bw'abakurambere bacu. Ubukererwe bw'iby'igihumbi 50 by'isegonda mu gutekereza birumvikana nk'igihe gito ku rwego rukabije, ariko iyo utekereje ku bihumbi by'ibyemezo
tuba tugomba gufata buri munsi, ubona ko ugiye ugira ubukererwe buke kuri buri cyemezo ugomba gufata byagira ingaruka zitagira ingano. Byagira ingaruka nko kuba wajya kwambuka umuhanda ugakererwaho iby'igihumbi by'isegonda 50. Byagira ingaruka nko kuba umukoresha wawe yakubaza ikibazo ugomba gusubiza yego cyangwa se oya ukabanza kujijinganya kandi ari ikibazo cyoroshye cyane. Twebwe uko niko tumeze ugereranije n'abatubanjirije muri iyi si. Professeur Teni Genuise yemeza ko tuzi ubwenge buke ugereranije n'abantu bo mu kinyejana cya 19. Atanga ibimenyetso by'ubuvumbuzi butagira ingano bwabayeho mu kinyejana cya 19. Cyari ikinyejana kirangwa no guhanga ibintu bishya ndetse no kunoza ibyamaze gukorwa. Mu kinyejana cya 19 habayeho ubuvumbuzi bwinshi cyane. Ubushakashatsi bugaragaza ko umubare w'ubuvumbuzi kuri buri muturage umwe mu kinyejana cya 19 ukubye inshuro enye umubare w'ubuvumbuzi ku muturage uyu munsi. Atekereza ko ubwenge bwacu burwaye. Atekereza ko ubwenge bwacu bugenda bugabanuka kuva mu myaka 150 ishize. Mu kinyejana cya 19, Sir Francis Galton, mubyara wa Charles Darwin, yatekerezaga ko abongereza bari bazi ubwenge buke ugereranije n'abagereki b'icyo gihe. Abagereki ntabwo bigeze babura ibitekerezo n'ibikorwa by'intiti. Ariko se noneho ubwenge bw'abantu ba mbere y'aya mateka tuzi abantu babayemo bwo bwanganaga bute? Birasa n'ibigoye gupima ingano y'ubwenge bw'abantu twakomotseho. Abantu babayeho mu mamiliyoni y'imyaka ishize. Mu kigo cya Max Planck cya Leipzig mu Budage, abashakashatsi bagerageza kumenya ingano y'ubwenge bw'abantu twakomotseho. Ntabwo byoroshye kubimenya kuko icyo bafite ni uduhanga tw'abantu batubanjirije ariko nta bwonko bwabo bafite. Bagereranije ubwonko bwacu nubwo batekereza ko abantu twakomotseho bari bafite, babona itandukaniro rishingiye ku miterere no ku ngano y'ubwonko bwacu wigereranije n'ubw'abakurambere bacu. Bamwe mu bantu twakomotseho mu mamiliyoni y'imyaka ishize bari bafite ubwonko bunini kurusha ubwacu. Bari bafite imitwe minini cyane. Ko tuzi ko ibyo dutekereza byose, ibyo tuzi byose, ibyo twibuka byose, amarangamutima yacu n'indimi tuvuga byose bishingiye ku bwonko. Ese ingano y'ubwenge umuntu azi ifite aho ihuriye n'ingano y'ubwonko bwe? Jean-Jacques Blanc ni umuhanga mu gupima imibereho y'ibinyabuzima ahereye ku bisigazwa by'imibiri yabyo. Il serait naïf de penser que il n'y a pas de lien. Byaba biri mu ubwenge buke gutekereza ko nta huriro riri hagati y'ingano y'ubwonko n'ubwenge bw'umuntu. Ushobora no kubirebera ku nyamaswa. Inyamaswa zigira ubwenge kurusha izindi, nk'urugero za dauphin, ni inyamaswa zigira ubwonko bunini ugereranyije n'izindi. Kugira ubwonko bunini bisobanura kugira utunyangingo tw'ubwonko twinshi. Mu bwonko bunini habamo ibintu bimeze nk'ibyo mu bwonko bw'inyamaswa zigendera ku maguru abiri n'umuntu. Uguhindagurika kw'imiterere y'umubiri w'umuntu bitewe n'ikirere n'ihindagurika ryacyo kwakujije ubwonko bwacu mu gihe cy'imyaka miliyoni 2. Iyi ngano imitwe yacu ifite yayigize mu myaka 1015 ishize. Umwe mu bakurambere bacu, L'homme de Cro-Magnon, wabayeho mu myaka 1017 ishize, yari uwo mu bwoko bwacu, Homo sapiens. Ni umwe mu bakurambere bacu ba hafi. Mu ba Homo sapiens bose, Cro-Magnon niwe wari ufite ubwonko bunini. Muri make, ingano y'ubwonko bwacu ishobora kuba yaragabanutse ugereranije n'ubw'abakurambere bacu. Ku bashakashatsi bamwe tuzi ubwenge buke ugereranije na Cro-Magnon. Gusa iki ni igitekerezo kiri kure cyane yo guhurirwaho n'abashakashatsi bose. Abenshi bavuga ko ubwenge budafite igipimo bupimishwa, ngo umuntu navuga ko runaka azi ubwenge ubwo nyine ababuzi ku rwego mpuzamahanga. Nka Jean-Jacques Blanc avuga ko Homme de Cro-Magnon yari umuhanga byo kuba umuhanga mu isi yabagamo nyine. Yari umuhanga cyane mu byo guhiga no gukora uruhu rwo kwambara ngo atagira imbeho, ndetse hari ibishushanyo yashushanyije mu buvumo bwa Lascaux mu Bufaransa. Nibyo yari umuhanga, ariko ntabwo yari umuhanga mu by'amabanki. Avuga ko uyu munsi ushoboye kuzana Cro-Magnon muri iyi si yacu nta tandukaniro yazana. Iyo haje ikibazo kirebana no gupima ingano y'ubwenge bw'umuntu runaka havuka impaka nyinshi, nyamara ubwenge tubupima buri munsi. Mu makaminuza yose yo mu isi bigisha ubwenge icyo ari cyo.
byongeye buri wese muri twe bidasabye ko aba impuguke apima ubwenge bw'abantu buri munsi. Vous mesurez l'intelligence. buri gihe mupima ubwenge bw'abantu. buri gihe uri ingaragu ukajya mu kabari ugahurira n'umuntu utari usanzwe uzi, nyuma yo kureba uko asa n'uko angana ikindi kintu murebaho n'ubwenge. buri gihe uganira n'abantu ugerageza gupima ubwenge bwabo, ureba niba basubiza mu buryo bwihuse iyo babajije ikintu batazi, ukareba niba bumva bitabagoye. Parler de quelque chose qu'ils ne connaissent pas. Est-ce qu'ils comprennent? Twese turabikora. Uyu yitwa Robert Plomin, ni impuguke mu myitwarire y'abantu. Mu gupima ubwenge bw'umuntu usesengura ibisubizo atanga, upima uburemere bw'ibikorwa bye, ugereranya abantu. Ibi byose ni uburyo bwabyaye igikoresho kimwe cyonyine dufite cyo gupima ingano y'ubwenge bw'abantu, le quotient intellectuel cyangwa se QI. Ni ibisubizo by'isuzuma rikorwa ku muntu harebwa ingano mu bwinshi y'ubwenge bwe. QI yahimbwe n'umufaransa Alfred Binet mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20. Alfred Binet yari umuntu wakundaga kunegura bitwaga abahanga mu by'imitekerereze b'icyo gihe. Aba biyitaga abahanga mu mitekerereze batangaga ibizamini by'ubuzima bashaka gupima impamvu umuntu runaka afite ubukererwe mu mitekerereze. Iki gihe abantu bashyirwaga mu byiciro bitewe n'ingano y'ubwenge bya ibyo hasi. Amazina yabo byari ibitutsi abantu batukana uyu munsi: injiji, igicucu, ikimara. Alfred Binet yatekerezaga ko uburyo aba bahanga bagenderagaho bapima ingano y'ubwenge bw'abantu butari bukwiye. Yahise azana igitekerezo cy'uko hashyirwaho uburyo bushingiye ku bumenyi bwo gupima ingano y'ubwenge bw'umuntu. Mu 1905 Minisiteri y'Uburezi mu Bufaransa yasabye Alfred Binet gushaka uburyo bwo kumenya abana bafite ibibazo mu myigire. Bwana Binet ntabwo yari afite ingingo yafatwa nk'ihame irebana n'ubwenge, ariko mu kwitegereza abakobwa be babiri yatekereje ko hari uburyo wapima ubwenge bwabo uhereye ku mitekerereze yabo, ku buryo bumva ibyo babwiwe n'ibyo babonye ndetse n'ubushobozi bwabo bwo gufata mu mutwe. Icyo yakoze ni ugushaka ibintu biranga buri muntu uri mu kigero cy'imyaka runaka y'ubukure. Ese umwana w'imyaka 5 abona ibintu ate? Atekereza iki? Uw'imyaka 30 we atekereza iki? Abona ibintu ate? Kugira ngo agere kuri ibi, yafataga nk'ifoto iriho umugore n'umugabo bicaye ku ntebe iri mu ishyamba, akayereka umuntu akamubaza ngo ni icyo urimo kubona kuri iyi foto. Yaje kubona ko abana b'imyaka 3 batondekanye ibintu babonye ku ifoto kimwe ku kindi, ariko bakavuga amazina yabyo gusa: umugabo, umugore, intebe n'ibiti. Mu gihe umwana w'imyaka 7 cyangwa se 8 wasobanura iyo foto, ni umugabo n'umugore bicaye ku ntebe. Ahagana ku myaka 12 y'amavuko ho umwana asobanura iyo foto akoresheje ibitekerezo bye. Ni umugabo n'umugore barwaye cyangwa se bananiwe bicaye ku ntebe. We aba afite ubushobozi bwo kugira akantu yongera ku gisobanuro cye kugira ngo agihe agaciro. Aha niho Alfred Binet afatanije na Theodore Simon bateguye ku nshuro ya mbere isuzuma ry'ingano y'ubwenge, QI classique cyangwa se QI en âge mental. QI en âge mental ni ubushobozi bw'umuntu bwo gusubiza ibibazo bijyanye n'imyaka afite y'amavuko. Ufite imyaka 10 ugasubiza ibibazo by'abantu b'imyaka 12, ubwo ufite imyaka 10 mu buryo busanzwe, ariko ukagira âge mental y'imyaka 12. QI cyangwa se quotient intellectuel ni isano iri hagati y'ingano y'umuntu, âge mental, ndetse n'imyaka nyayo, ni ukuvuga y'amavuko, imyaka amaze kuri iyi si. Isuzuma rya quotient intellectuel ni urutonde rw'ibibazo umuntu abazwa, hakarebwa uburyo abisubiza n'igihe akoresha mu kubisubiza. Umwana w'imyaka 10 abajijwe ibibazo byagenewe umwana w'imyaka 12 akabisubiza neza, uwo mwana aba afite QI 120. Dr Alfred Binet na Theodore Simon bahinduye amasuzuma ya QI. Batekerezaga ko kugira ngo wemeze neza ko umwana w'imyaka 4 afite ubwenge buhagije bw'abantu basanzwe, aba agomba kuba nibura ashobora kuvuga amazina 12 y'ibintu byo mu buzima busanzwe cyangwa se y'inyamaswa cyangwa se y'abantu. Akaba ashobora kureba amashusho 17 akamenya amazina y'ibyo bintu biri ku mashusho. Akaba ashobora kumenya ko papa ari umugabo, mama akaba umugore. Akaba ashobora kwiyambika inigi cyangwa se ibindi bintu bambara banyujije mu ijosi bigera kuri 7 mu minota 2 yonyine. Kuri Alfred Binet kandi, umwana w'imyaka hagati y'3 n'6 ufite ubwenge buhagije aba agomba kuba ashobora kureba ibishushanyo cyangwa se amafoto ariho inyamaswa, akamenya gutandukanya iziguruka, izigenda ku butaka n'iziba mu mazi. Akaba
akaba kandi ashobora kwibuka igihe icyo ari cyo cyose interuro zoroshye nka ndashaka gutaha. Interuro yoroshye ikaba itamugora kwibuka amagambo ayigize. Kuri aba bashakashatsi uyu mwana bari muzima cyane mu birebana n'imitekerereze. Batekereza ko ku bantu bakuru umuntu ufite ubwenge buzima ushobora kwitekerereza ibintu bizima aba afite QI iri hagati ya 90 n'110. Abatuye isi bari hagati ya 45 na 60% nibo bafite ubwenge bungana uku nguku. Abantu b'intiti cyane mu isi bazwi nk'abasurdoués baba bafite QI iri hejuru y'140. Abatuye isi bari hagati ya 0.4 na 0.8 nibo bafite ubwenge bungana uku. Abari hagati ya QI 120 n'140 nabo bari mu cyiciro cy'intiti. Aba barimo n'abavumbuzi benshi bari ku isi. Mu isi bari hagati ya 3.5 n'10 mu batuye isi bose. Abafite ibibazo byo mu mutwe bose baba bari munsi ya QI ya 70. Uku gufata umuntu w'imyaka runaka bakavuga ko ngo agomba kuba afite ubushobozi bwo gukora ibintu ibi n'ibi niko bapima ubwenge bwe. Umuntu w'imyaka 17 y'amavuko iyo adashoboye gusubiza ibibazo bigenewe abo mu kigero cye ubwo bafite QI iri hasi iyo yakagize. Gusa hari abashakashatsi bavuga ko iki gipimo fatizo cy'ubwenge cyiswe QI gihabwa ububasha burenze ubwo cyagahawe. Kandi kuko abantu babyizera ntabwo basiba kwisuzuma bakora ibizamini byo gupima ingano y'ubwenge bwabo. Professeur Jacques Lotre ni umwarimu wigisha iby'imitekerereze. Ce qui est un peu catastrophique, c'est ce qu'on voit actuellement. Igihangayikishije cyane nuko uyu munsi hari imbuga za internet zitanga ibizamini abantu basuzumiraho quotient intellectuelle yabo. Abantu iyo bakoze ibyo bizamini bakabona umubare bivugwa ko ariyo ngano y'ubwenge bwabo, iyo bisanze mu cyiciro bivugwa ko ari icy'abantu batazi ubwenge bumva ko ari nk'ishyano riguye. En se disant qu'ils sont pas intelligents, c'est absolument ridicule et catastrophique. Hari abandi bantu bavuga ko ari ubwenge buke gutekereza ko umubare ushobora kwerekana niba umuntu afite ubwenge bwinshi cyangwa se buke. Bemeza ko byonyine kugira ngo umuntu ajye gukora ibyo bizamini ari uko aba afite ubwenge busanzwe bunamubeshejeho. Ibizamini bya nyabyo bapimiraho ingano y'ubwenge bw'abantu bikoreshwa n'impuguke mu mitekerereze zemewe n'amategeko, kubera ko iyo mibare abantu bita igipimo cy'ubwenge ibigomba guherekezwa n'ibisobanuro bifite aho bihuriye n'ahahiseho umuntu, uko abayeho uyu munsi ndetse n'uburyo asanzwe ateye mu buzima busanzwe. Ibi bizamini bya QI bifasha abantu gusuzuma ibipimo by'ubwenge bwabo. Icyo bimaze cy'ingenzi ni ukugereranya abantu. Ariko se ibi bizamini hari icyo bifasha mu kumenya niba ubwenge bwawe bwiyongera kuva Binet yahimba test de QI mu kinyejana gishize? Muri Nouvelle-Zélande niho havuye mbere na mbere igisubizo cy'iki kibazo. Aha niho James Flynn yakoreye ubuvumbuzi abashakashatsi bose bo mu isi babatije effet Flynn. L'effet Flynn, c'est la découverte que pour toutes les nations qui sont entrées ni ubushakashatsi bugaragaza ko mu bihugu byose byateye imbere habayeho kwiyongera kw'amanota abantu babona mu magerageza ya quotient intellectuelle. Nasomye ibisubizo by'ibizamini bya IQ mu bihugu 40 birimo Ubufaransa, Ubuholandi, Norvège n'ahandi hose hagiye haba kwinjiza abantu mu gisirikare. Abajyaga kwinjira mu gisirikare buri mwaka babahaga ubwoko bumwe bw'ibizamini. Icyantangaje nuko hari igisekuru aho abantu hafi ya bose babonaga amanota 30 kuri 60, mu gihe uyu munsi abenshi babona 45. Nyuma yo gusoma ibyavuye mu bizamini bingana uku, Professeur James Flynn yemeza ko mwene ibi bizamini twebwe tubitsinda kurusha abasogokuru. Ibi bivuze ko aba basaza tubarusha ubwenge? Ntabwo bivuze ko tuzi ubwenge kubarusha. Professeur Jacques Lotre avuga ko ibi biterwa nuko turi igisekuru gikunda kwiga. Uyu munsi iyo umuntu akoze ikizamini cya QI akabona amanota make, ejo bakongera bakakimuha, none hahita abona amanota menshi kurusha yejo. Ibi ntabwo biba bivuze ko yabaye umunyabwenge, ahubwo aba yamenyereye ikizamini. Kuri twe ukwiyongera kw'igipimo twita icy'ubwenge QI biterwa n'ubuzima tubayemo, kurya neza ndetse no kwiga. Bavuga ko QI yacu yiyongeraho hagati y'amanota 2 na 3 buri uko wiyongereyeho umwaka umwe wo kwiga. Kandi igihe cyo kumara ku ntebe y'ishuri cyavuye ku myaka 6 mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20 kigera ku myaka 11 uyu munsi. Muri twe hari abantu bakuze bazi neza ko umuntu warangije amashuri abanza hari ukuntu aba ari injijuke mu rugero runaka. Siko bikimeze uyu munsi. Uku kongera imyaka abantu bamara ku ishuri byongera igipimo cy'ubwenge bw'abantu muri rusange.
uyu munsi iyo ugiye gukora ikizamini runaka uba warize cyangwa se wize ku buryo imitego yose ishobora kuza mu kizamini uba wayitekerejeho ikaguha ubushobozi bwo gukoresha inyurabwenge mu buryo butakuvunnye. niyo mpamvu ushobora kureba imibare 3 ikurikiranye ugahita umenya ukurikiyeho. iyo bakubwiye ngo 2, 4, 6 bakakubwira ngo harakurikiraho kangahe uhita umenya ko ari 8, kuko kuvuga ngo 2 hanyuma bakavuga 4 hanyuma ngo 6 bihita bigaragara ko ari ukugenda wongeraho 2 kuri buri mubare. Ibi bisobanuye ko kugira amanota meza mu isuzuma rya QI bitavuze ko uri umuhanga, ahubwo bivuze ko witeguye neza cyangwa se wamenyereye ibizamini. Ibikoresho bya mbere bipima ingano y'ubwenge byahimbwe mu myaka irenga 100 ishize. Turacyakoresha uburyo bwatekerejwe icyo gihe na Sir Francis Galton na Alfred Binet mu gusuzuma ubwenge. Gusa ku rundi ruhande uyu munsi dushobora kujya kure mu kumenya uko ubwenge bukorwa. Aho gukomeza kuvuga iby'ubwenge bukora, reka noneho tuvuge ku gice cy'umubiri gikora ubwenge. Richard Ayer ni umuhanga mu mitekerereze no mu mikorere y'ubwonko. Yigisha muri kaminuza ya California Irvine. Amaze imyaka 30 ashaka kumenya uko ubwonko buza ubwenge buba busa. Hamwe n'iterambere ryazanywe n'ibyuma bigaragaza amashusho y'ubwonko mu mutwe w'umuntu, afatanije na mugenzi we Professeur Lex Jung, Richard Ayer na Jung bashakisha mu mutwe wacu agace kaba kihishemo ubwenge. Il n'y a pas un endroit mu bwonko bw'umuntu nta gace karimo wafata nk'izingiro ry'ubwenge. Abantu bajyaga batekereza ko ubwenge bw'umuntu buri ahagana mu ruhanga, ariko ubushakashatsi bugaragaza ko iyo bakora amasuzuma y'ubwenge hifashishijwe ibyuma, itumanaho riba hagati y'igice kiri mu gahanga k'imbere k'umuntu ndetse n'ikiri ahagana inyuma ari ingirakamaro cyane mu gihe cyo gusubiza ibibazo. Ni umwe mu bashakashatsi ba mbere bakoresheje uburyo bwo kureba ubwonko bw'umuntu hakoreshejwe ibyuma, neuroimagerie moderne. Ubushakashatsi bwe bwa mbere akoresheje ikoranabuhanga yabukoze mu 1988. Iki gihe nibwo yavumbuye zone zo mu bwonko ziba zirimo gukora akazi kenshi y'abantu bari mu bizamini byo gupima ingano y'ubwenge bwabo, cyangwa se iyo barimo gusubiza ibibazo runaka, cyangwa se uduce tuba turi mu kazi kenshi iyo dufite ibibazo byo gutekerezaho. Igisa n'igitangaje Richard Ayer yabonye nuko uko utwo duce t'ubwonko tugaragara nk'uturimo gukora, niko ibisubizo byubazwa biba bibi. Ni ikinyuranyo cy'ibyo bari bategereje. Muri make kuri Richard Ayer, ubwonko buza ubwenge ntabwo ari ubwonko bukora cyane, ahubwo ubwonko buza ubwenge ni ubwonko bukora gake. Babyita neuroefficacité. Kuba umunyabwenge ni ugukemura ikibazo ukoresheje ingufu nke cyangwa se unyuze inzira ya bugufi. Souvenez-vous de la première fois que vous avez conduit une voiture. Le premier jour dans un grand ibuka inshuro ya mbere utwara imodoka, umunsi wa mbere bikunanira gutwara mu kibuga kinini cyane byongeyeho iruhande rwawe hicaye umwarimu. Akantu kose wakoraga wabanzaga kugatekerezaho ku buryo nta kindi kintu wari wemerewe gutekereza. Ariko uyu munsi utwara imodoka mu ruvunganzoka rw'amamodoka mu mujyi utazi, kandi ukanagenda uganira n'umuntu. Ubwonko bwawe buba bwisanzuye iyo urimo gutwara. Ibi bisobanuye ko ubwonko budakora neza iyo burimo gukora cyane, ahubwo bukora neza iyo amakuru arimo ahererekanywa neza hagati y'uduce tw'ingirakamaro mu bwonko. Nujya utekereza imikorere ya bimwe mu bice by'umubiri nk'ubwenge, ujye ubigereranya nka orchestre ifite ibice biyigize. Gusa iyobera ririmo ni uburyo abagize orchestre bakorana, kuko nk'uko tubizi nta muyobozi w'iyo orchestre uhari. Parce que pour autant que nous le sachions, il n'y a pas de chef d'orchestre. Twebwe twibwira ko turema igitekerezo, ariko mu by'ukuri ntabwo tuzi uko igitekerezo kivuka mu mutwe. Ni nko gutangiza indirimbo utazi uko abaririmbyi bari buyiririmbe bose bafatanyije. Mu gushakisha umuyobozi w'iyi orchestre, abashakashatsi bakoresha abantu amagerageza bashaka kureba uburyo ubwonko burwana intambara yo kwirengagiza ibibuyobya. Babyita breakdown intelligence. Weretse umwana igishushanyo cy'inka 5 zishushanyije ku murongo umwe, ariko hagati y'inka n'indi hakaba harimo nka santimetero 2. Noneho ukamwereka ikindi gishushanyo nacyo kiriho inka ziri ku murongo umwe, ariko hagati y'inka imwe n'indi harimo santimetero 1, ku buryo iyo mirongo 2 yose iriho inka 5 ariko ikaba itareshya. Hanyuma ukabaza umwana niba umubare w'izo nka ungana.
abana benshi b'imyaka 6 y'amavuko bakubwira ko izo nka zitangana. Bazakwereka ko inka 5 ziri ku murongo urimo intera nini hagati y'inka n'indi ari zo nka nyinshi kurusha 5 zigiye zegeranye. Hano ubwonko buba busabwa gukora icyitwa inhibition des mauvaises stratégies. Ni uburyo ubwonko budufasha kwirwanya. Kwirwanya ni ubushobozi bwo kugenzura ibintu byose biza kurangaza no kuyobya ubwonko bwacu. Urugero rwiza rwo kwitoza ibi ni ibyiswe test de strope. Ni bisa n'umukino aho bakwereka amagambo yandikishije amabara atarayayo, bakwereka ikibaho cyanditseho amazina y'amabara yose abaho, ariko buri bara rikaba ryanditse mu ibara ritari iryaryo. Ku kibaho bakandikaho ngo umutuku ariko bakabyandikisha ibara ry'ubururu, umuhondo bakawandika mu ibara ry'umukara, ubururu bakabwandika mu ibara ry'umweru, maze bakagusaba kujya uvuga buri bara urimo kureba ariko utabisomye. Benshi mu bahabwa iki kizamini bazi gusoma basoma ibyanditse aho kuvuga ibyo bareba. Umutuku bakawita ubururu kuko aribwo bwanditse nyamara ibara rigaragara ni umutuku. Umuhondo bakawita umukara. Cyangwa se nanone ibi wabyumva utekereje ku mukino abantu bajya bakina basaba abantu kujya bakora ibyo basabwe gukora. Bakakubwira ngo icara haguruka, icara haguruka. Rimwe bakakubwira ngo haguruka kandi n'ubundi uhagaze, ariko ukabona umuntu bibwiwe yaragiye kwicara. Aha ni ubwonko buba bufite akazi kenshi ko kwirengagiza ibibuyobya. Ibyo ubwiwe bitandukanye n'ibyo ugomba gukora. Uko niko abantu bavugishwa. Akavuga ikintu kidahuye n'ibyo murimo bitewe nuko hari ibyo murimo kuvuga, ariko ubwonko bwe bwo bukaba burimo gutekereza ibindi. Mu gukemura ibibazo twifashisha uduce tw'ubwonko dufitanye imikorere, ariko rimwe na rimwe utwo duce tukaba turi mu ntambaro yo guhangana hagati yatwo. Bamwe mu bahanga n'abashakashatsi barimo Joseph Chovanec bemeza ko ubwenge cyangwa se ubuhanga atari ikintu kiri mu nzira imwe. Ubwenge ntabwo ari nk'urwego aho abantu baruriho bose bafite icyo bahuriyeho, abataruriho ubwo bakaba ari injiji cyangwa se ari abanyabwenge buke. Piano irimo gucurangwa n'umwana utagejeje ku myaka 5 y'amavuko ni urugero rwiza rusobanura ko hari benshi bashobora kuba abanyabwenge mu bintu runaka, ariko wabageze imbere y'ibindi bikorwa bakajya ku rwego rumwe n'abo wita ubwenge buke. Dr Joseph Chovanec avuga ko kuba umwana w'imyaka 5 yaba umuhanga mu gucuranga piano kurusha abantu benshi bidahita bimuhindura n'umuganga mwiza cyangwa se impuguke mu butabire. Umurimo wa siyanse n'ubundi bumenyi ntabwo ari ukutwemeza ko